umubare wacu ni 9 igisobanuro cy'umwataka ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe yabukwe anniversaire bridal shower inama n'ibindi nguhitiyemo 9 image studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze muri 9 image studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose ibigombe amakaramu gukora ibitabo kwandika ku ngofero umwihari kukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara ngwino wihugure gukora live streaming photography gutunganya filme ndetse na social media management wadusanga muri centre y'abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya giheka hamagara tukurangire kuri 0 7 8 180 91 9 image studios your image will stamp your heart Yes, turabashuje nshuti bakunzi ba BTN TV ngendi Imani Rangunda Jean Paul. Reka mbabwire ngo ndabahobe cyane. Nyuma yo kuva mu bihe by'amatora abanyarwanda mwitoreye abayobozi bagomba kuba gukomeza kugeza urwanda rwacu imbere by'umwihariko ikiganiro cyacu ni The Travel Time. Tumaze igihe kinini tugenda tubazengurutse ibihugu bigiye bitandukanye ndetse tugenda tubahereka urwanda rwacu aho rwavuye naho rugeze mu bijyanye n'ubukerarugendo. Ariko noneho kuri uyu munsi tujya gukora ikiganiro ku bukerarugendo bw'u Rwanda ariko bushingiye kuri community cyo bita community based tourism. Ara turaza kugenda tuganira n'umugabo yitwa Bona afite company y'ubukerarugendo ariko aradufasha kugenda dusesengura ture ubukerarugendo bw'u Rwanda. Mu gihe kizaza ngiye kubatembereza nongere mbasubize hanze y'u Rwanda aho tujye kujya mu gihugu cya Ethiopia turebe ese imico yaho ijya guhura ite n'u Rwanda. Murabizi ko abanyetiyopiya ari abavandimwe ba Afrika by'umwihariko b'abanyarwanda. Rero mbabwira yuko mu kiganiro cyacu uno munsi nabo turi buze kugira guti nabo turi buze kubatengwa turaza kugenda tuzenguruka u Rwanda ndetse tugenda tuberekana imico igiye itandukanye y'abanyarwanda. Turaza rero kubana kandi na 9 Image Studios mbabwira ngo banzu nanyarukire kuri YouTube channel ya JTV Rwanda ubundi kandi subscribe niba nimba warahakanze bigumishe gutyo ariko unyarukire muri comments utubwire uti please mudukorere ibi nibi nshimira cyane Loxi kuri kamera mbabwira yuko JTV irahari ndetse BTN TV muri The Travel Time turahari kubganyu. Reka tubanze dufate akaruko gatoya mukanya tugaruke dutumikira abadutumye mbabwira ngo 9 Image Studios irahari kugira ngo igukorere amafoto meza cyane, igukorere design zigiye zitandukanye, igukorere ibijyanye na graphics, igukorere ibijyanye no guprinting ibyapa, igukorere imipira, igukorere icyo bita marketing brands byose. Turaza kugenda tubiguha muri 9 Image Studios. Reka rero tubanze dufate akaruko gatoya tugaruke mukanya kwakira umutumirwa wacu. Umubare wacu ni 9 igisobanuro cy'umwataka ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe yabukwe anniversaire bridal shower inama n'ibindi nguhitiyemo 9 image studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze muri 9 image studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose ibigombe amakaramu gukora ibitabo kwandika ku ngofero umwihari kukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara ngwino wihugure gukora live streaming photography gutunganya filme ndetse na social media management wadusanga muri centre y'abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya giheka hamagara tukurangire kuri 0 7 8 180 91 9 image studios your image will stamp your heart mbibutse yuko tukiri mu kiganiro cyacu kiganiro ni The Travel Time bakunzi ba BTN TV babibutse ko BTN bageze ibiganiro bigiye bitandukanye kandi nshimira cyane ekipe tekiniki badufashije kugira ngo turusheho kugenda tubagezaho iki kiganiro mu buryo burambuye. Reka rero nakire umutumirwa wacu Bona uraho neza dore kane kera ariko mikoro yishyireho rwose abantu baze kukumva fresh amakuru y'iminsi tumeze neza nta kibazo kibagabaga muraho turaho ya biragenda nta kibazo bravo hano kuri bishop yinjiye mu ruhando rwa turisme y'u Rwanda umuntu aba yinjiyemo hanyuma nagira ngo by'umwihariko nubwo nakuvuze utangire wibwira abadukurikiye hanyuma tuze kuganira noneho abanyarwanda bazo turimo kuganira uwo ari we bo murakoze nitwa Habimana Bonaventure haba mfite kampani y'ubukerarugendo ikaba yitwa Africa Tours Guide Rwanda
tukaba dukorera hano Kibagabaga niho dufite ama office yacu hanyuma bitangirana n'ubukerarugendo ikiganiro The Travel Time tugenda tuganira ku bukerarugendo mu buryo bugiye butandukanye kuri wewe ariko nibutse abanyarwanda ko iki kiganiro kuri uno munsi twagikoreye kuri Elite Cafe akaba ari coffee shop kuri ubu ngubu imaze kuba ubukombe mu mujyi wa Kigali aho iherereye hano ku Gisement tubinabashimira cyane ko badufashije kuba uyu munsi twabasha gukorera hano ikiganiro ubukerarugendo bw'u Rwanda wewe ububona ute bo ubukerarugendo bw'u Rwanda muri iyi minsi ubukerarugendo bw'u Rwanda bwifashe neza kubera ko iyo urebye abakerarugendo abanyamahanga bava hanze baza mu Rwanda baragenda biyongera mbese buhagaze neza nta kibazo bufite yego niki cyagukururiye kumva ko washora imari mu bijyanye n'ubukerarugendo bo ikintu cya mbere gituma umuntu business mukurura icya mbere ugomba kuba wiyumvamo ibyo bintu ukumva ushaka kubikora ukaba uzi neza ko serivisi uratanga ari serivisi ziranogera abakugana hari ikintu mbere na mbere gishobora gutuma umuntu ava mu kintu kimwe akajya mu kindi mu Rwanda by'umwihariko maze igihe ukora mu bijyanye n'amahoteli waravuze uti wenda reka mve muri ibingi reka mbifatanye n'ibingi bitewe n'uko hari ikintu runaka niki cyaguteye inyota yo kumva ko ubukerarugendo bw'u Rwanda wabuha amaboko bo icya mbere buriya iyo ugiye kuvuga ngo ngiye gukora ikintu runaka akenshi iyo utangira ntago ubureba ku mafaranga uzakuramo icya mbere ni ukureba ese serivisi ndahereza abangana abakiriya banjye imeze ite serivisi ndibuhereza abantu bangana imeze ite iri ku ruhe rwego hanyuma noneho nk'ubu maze iminsi ndi muri hospitality hanyuma urumva hospitality na tourism ni ibintu biba biri kumwe birajyanirana so kuri experience nari mfite muri hospitality naravuze ni nakongeraho na nibijyanye n'ubukerarugendo hanyuma serivisi dusanzwe dutanga muri hospitality tukazijyana no muri no mu bukerarugendo ku buryo umuntu wese uje utugana asanga kuko tuba tutaje tuje gukina ahubwo turi abantu dufite icyo tugamije kandi dutanga serivisi zigendanye n'ibyo abakerarugendo babakeneye yego kugeza ubu ngubu wenda tutarinjira mu kiganiro nyirizina ngo twanzike n'ikiganiro ubundi kugeza ubu serivisi zirimo gutangwa iwanyu ni izi bo kugeza ubu ngubu serivisi turimo gutanga na matua cyane mu Kagera gukora trip mu Kagera ugakora master tour ndetse na trip yo mu ngagi ya mu Birunga yego nizo ndumva arizo trip maze gukora yego nshuti bakunzi ba BTN TV mbibutsa ko tukiri kumwe na Bona Kabari umugabo wavuze ati reka mbanze nshinge imizi mu bijyanye n'ubukerarugendo bw'u Rwanda hanyuma mbabwiye yuko kuri kamera hari Lox kandi mbibutsa yuko mugomba no kunyarukira kuri channel yanjye by'umwihariko nimba mushaka kuntera inkunga munyarukire kuri channel ya JTV uranze mukande subscribe ubundi turushaho kugenda tunakurikirana ibiganiro by'ubukerarugendo bitambuka kuri BTN ndetse munanyarukira kuri Farmers TV Rwanda naho mukabantu bakunda ubuhinzi n'ubworozi naho mukagira gute mugakandayo akarongo reka rero mbaze mubwire ngo reka tufate akaruko gato tubanze dutumikire abadutumye ndetse tuze kugaruka mu kanya noneho Bona atubwira by'umwihariko uko abona ubukerarugendo bw'u Rwanda ndimara yawunda Jean Paul stay in touch Imyigire y'umwana ishimangirwa n'uko yitaweho mu kugira ubumenyi buhanitse ntibikiri inzozi rero wibaza uko wabona amakaye y'umwimerere umwana yigiramo agatandukana no gutsindwa kuko Library Caritas ubigukorera amakaye meza yayandi atamena umwana amaso cyangwa yayandi wandikamo ikaramu igaciragura igifuniko cy'aya makaye kirakomeye ntisaba kongera gufunika namba aya makaye aboneka muri page zose 200 126
mirongo ine n'umunani imirongo naya madirishya ndetse naya yandi yo gushushanyamo nitwe twenyine tukuzanira ibikoresho byifashishwa muri ya mashuri international kuko ibyacu biva mu Butaliyani muri Milan dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Librairie Caritas ruguru hazi nko ku nkuru nziza abari muri Rubavu kandi mudusanga acururizwa ibitabo muri Centre Culturel ahazwi nka Vision Jeunesse duhamagare kuri 0788 387 87. Yes, rero ni nyuma yo gutumikira abadutumye mbashimira cyane yuko mukomeje kubana natwe. Reka twongere tugaruke mbabwira ngo ese ubukerarugendo bw'u Rwanda mwebwe ku ruhande rwanyu bwifashe gute, mububona gute? Hari ubukerarugendo abanyarwanda bataramenyera ariko nyamara akaba ari ubukerarugendo bugenda buzana amafaranga muri komunote aho dutuye. Iyo uvuye muri Kigali ukagera i Musanze hari aho usanga bagigira wa muco wo kwenga. Ese kuri ubu ngubu muri Kigali hari umwana uzi uko benga ibitoki? Iyo ugiye mu Kinigi ushobora kugenda ugasanga bafite umudiho runaka, ariko ibyo byose ntabwo abantu baramenya yuko ubwo ngubwo ari ubukerarugendo bushingiye kuki, bushingiye ku muco. Bona rero nk'umuntu ufite kampani ibijyanye n'ubukerarugendo, ibyo byose nibyo tugiye kugenda tuganiraho, maze noneho turushaho kugenda tureba ni gute burushaho kugenda bwinjiriza amadevize u Rwanda. Ese we kubera iki yakomeje kwinjira muri buno bukerarugendo muri rusange? Mbabwira yuko mu mugane kugira ngo nawe arusheho kugenda abageza kuri byinshi, kandi mbabwira yuko burya umuntu atari intambwe kugira ngo namwe ubwanyu murusheho kugenda mufatana ikiganza mugende muzamukana. Ino iracyari BTN TV, mbabwira ngo na JTV irahari ku bwanyu. Bona wowe ubwawe kuri ubu ngubu ni iki wumva kera cyakorwaga kuri ubu ngubu kitagikorwa, nyamara usanga urubyiruko rw'iki gihe rutakibasha kumenya ko ibyo bintu byari bihari, ndetse kuri ubu ngubu bitangiye no kugenda bizana amafaranga kandi byari mu muco w'Abanyarwanda? Bo ubundi hari imico yari ihari mbere, ariko ubu ngubu usanga sinavuga ko yacitse, ahubwo ni iterambere ryaraje rimera nk'aho rigenda riyizimizamo gake, ariko hari n'ahantu usanga ikiri cyane. Nk'iyo ugiye mu bice byitaruye imijyi usanga iyo mico igihari. Hanyuma rero ku bijyanye nabwo n'ubukerarugendo kubisanisha nabyo, akenshi ba mukerarugendo iyo baje, yego baza baje kureba izo ngagi, baza mu maparike atandukanye, ariko nanone baba bakeneye no kumenya umuco gakondo w'Abanyarwanda umeze ute. Ahantu nyine baba bakeneye kumenya umuco w'icyo gihugu bagiyemo uko umeze. Ka tujya mu bintu, wenda kera hari insina zabagaho, hari insina zakundaga kubyara cyane bita indaya. Izo nsina zizi insina bita indaya urazizi? Bo izo nsina ndazizi, nta kuntu naba nazizi n'imyaka mfite. Ego bona hakaba izindi bita kivuvu. Kivuvu simpamya ko kuri ubu ngubu iyo nsina igihari. Bo kivuvu ni ubwa mbere nyumvise nawe. Kivuvu ni insina, ubundi indaya ijya kumera nka kamaramasenge. Hanyuma kivuvu ni insina nayo yagiraga umuneke cyangwa se yajyaga gusa n'umweru. Hanyuma hakaba icyo bita inkashi ndayizi cyane, ariko ka kivuvu ngo kakagira urwagwa rw'umwimerere, icyo bita umwikamire. Urawuzi umwikamire? Ndawuzi cyane rwose, kubera ni ibintu mu rugo ni ibintu dukunda gukora cyane. Ego ntabwo nabyo rero kuri ubu ngubu mu Rwanda tuvuge n'urugero nk'iyo tugiye nko mu majyaruguru, ego muri ibi ngibi bya community based tourism niho hantu tubisanga. Hamwe dusanga bakigira ingobyi zo guheka abantu, bakagaragaza wa muco wa kera uko bahekaga abami, bakagaragaza uko basya ku rusyo, ubundi ibyo nibyo twari tubimenyereye mu Rukari. Wowe uyu muco wishyurwa yewe n'abanyamahanga kugira ngo babashe kugera mu Rwanda baze barebe uko ibyo bintu byakorwaga, wowe ubibona ute? Bo uyu muco kuri njyewe mbona ese nturimo no kugenda ucika kuko insina ntabwo zikibaho ahanini. Bo sinavuga ko uri kugenda ucika, kuko nyine nakubwiye mu bice akenshi bitari iby'umujyi usanga iyo mico ihari, ahubwo ikibazo ni uko abantu bose bakunze kuba bari mu mujyi
ugasanga noneho bya bindi barabyirengagije ariko iyo utembereye nibwa bukerarugendo nyine iyo utembereye ukajya muri ibyo bice by'icyaro usanga iyo mico ihari kandi bayikora banayishimiye so ibyo rero aho ngaho igikorwa na nibyo akenshi ba mukerarugendo babakeneye kubona kuko iyo ageze mu mugi asanga bafite imico igiye kumera nk'iyi wabo ariko abakeneye kugera hahandi bafite noneho imico nyayo gakondo y'icyo gihugu niyo mpamvu usanga agenda yagera mu cyaro cyangwa mwagera ahantu runaka kubwira ati hagarara hano turebe ibyaho uko bimeze ugasanga aganiriye n'abaturage batuye aho ngaho ugasanga arabyishimiye cyane noneho reka turebe ntamwe muri kampani yawe nubuye buryo bwifashishwa kugira ngo murusheho kureshya ba mukerarugendo bo icya mbere uburyo bwa mbere ubundi umuntu akoresha iyo atangiye gukora akazi icya mbere ugomba kuba ufite serivisi nziza serivisi nziza kandi nanone udafite ibiciro bikanganye cyane ariko kuba udafite ibiciro byo hejuru ntago ari uko bivuze ko serivisi itaraba ari nziza igomba kuba ari nziza iri ku rwego nyarwo hanyuma ikindi ugomba kuba ufite ibikoresho biratuma ba mukerarugendo biyumva neza koko barimo benjoyinga ubuzima bwabo kuko nicyo kiba cyabazanye hanyuma wowe ku ruhande rwawe mu buryo bwo ku marketing u Rwanda kuko mwebwe rega ubu ngubu tubafata nka brand ambassadors b'u Rwanda b'ubukerarugendo bw'u Rwanda yego strategy mukoresha kugira ngo abakerarugendo babone u Rwanda ese mufite uburyo wenda bufata amafoto masite turistike mwa mwasuye ese mufite website mukoreraho kugira ngo abantu babashe kuba babakurikira ibyo byose ni uburyo bwanyu uburyo nyine babageraho nkamwe nka company hari izina ni Africa Tours Guide Rwanda ubwo ni Africa Tours yes uburyo babageraho ni ubuhe bo uburyo batugeraho dufite website ni www.africatoursguide.rw tukagira neo ku mbuga nkoranyambaga ari Facebook ni Africa Tours Guide ari Twitter nayo ni Africa Tours Guide ari na Instagram naho ni uko nguko ni Africa Tours Guide u Rwanda barubona bate bo u Rwanda barubona nk'igihugu hari igihe iyaje ari ubwa mbere aje hanyuma ya genocide iyo ahageze uko ahabona uko yatekereza agasanga hatandukanye n'uko ahabona uko biratangaza cyane nk'iyo mujyanye kuri genocide memorial akivayo ahita kubaza se ni iki mwakoresheje kugira ngo mube mugeze hano mugeze kame murumva bari ubuyobozi bwiza umutekano buriya icya mbere tunashimira his excellence kuba yaraduhaye umutekano usesuye ibi bintu bigenda bidufasha ku buryo na mukerarugendo aza kumva yuko koko atekanye mu gihugu arimo njewe nigeze kwa kuba ndi kumwe n'abakerarugendo bamwe barambwira bati ni gute igihugu kigira ahantu hose abari icyatsi nyamara abanyarwanda ntago tubasha kumva ko ari ubukungu dufite kuba u Rwanda ahantu hose hari amashyamba hari umwuka mwiza ubifata nk'ubukungu gute mu bijyanye n'ubukerarugendo bo urebye akenshi mu mijyi yo hanze usanga ahantu hose utapfa kuhabona ibintu bijyanye na nuko uyu mujyi wa Kigali umeze nk'ubu urareba ugasanga ahantu hose harimo ibyatsi harimo indabo ariko iyo ugeze nk'ahandi usanga ahantu hose baba barahakoresheje ya ugasanga bitandukanye ni wabo noneho iyo ukimara kurenga gatoya mu mujyi wa Kigali uhita usanga noneho amashyamba hari ibintu bimeze neza nta kibazo so ibyo bintu rero akenshi iyo ageze inaha ahita asanga bitandukanye ni wabo kame mutwebwe dutuye hano mu Rwanda ntago tuba tuzi akamaro kabyo akenshi ntabyo tuba tuzi turabibona kuriya gusa ariko hari abandi baba bazi akamaro kabyo n'icyo bimaze niyo mpamvu iyo bageze inaha bahita batangara ugasanga bavuga bati dukeneye kuze utuzengurutse umujyi wa Kigali gusa turebe uko umeze ya kubera ki baba basanze bitandukanye
nibye wawe wenda turacyakomeza n'ikiganiro cyacu kiganiro ni the travel time aho tugenda tuganira na bona arimo kugenda tubwira ku bicara rugendo bw'u Rwanda muri rusange reka mbibutse ko turi kumwe na 9 Image Studios kabikora hari ibatsinda kuri ubu ngubu noneho hari promotion aho barimo kugufotora amafoto 5,500 ariko wakwifotoza ifoto imwe ikaba ari 2,000 reka rero mbabwire ngo abakora ubukwe abakora bridal showers abakora baby showers mwese reka tuyifurize gukomeza kugenda mugira gahunda yo kugana 9 Image Studios kugira ngo nabo bwabo barusheho kugenda bagira byinshi babagezaho reka tubanze dufate akaruko gato ya mukanya twongere tugaruke bona akomeza tubwira byinshi ku bukerarugendo bw'u Rwanda Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intraco Fits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intraco Fits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara bakunze ba BTN TV mbibutsa yuko tukiri mu kiganiro The Travel Time nshimira cyane abarimo kudufasha kubanga bw'ibyuma nshimira Rox kuri kamera babwira yuko 9 Image nayo ubwayo yadufashije muri kino kiganiro kugira ngo turusheho kugenda tukibagezaho 5,500 reka nshimire rero mwe mwese mukomeje kubana natwe turacyari kumwe na Bonaventure nimba ari byo simbizi ariko bona akaba ari MD cyangwa se managing director wa company ya tourism mu Rwanda yitwa African Tour Guide murumva manje zina rya nini no kuvuga ngo Africa Tours Guide ni ikintu kigari haga ari ikintu kiri hasi no kuvuga ngo niyo ugiye kuri website yacu usanga ko ari ikintu kigari ko tugira ubukerarugendo ntagara no gusa mu Rwanda no hanze yaho ikindi iyo umuntu wenda abukinze nko kuri website yacu ahita asanga n'uburyo bwo kubona ama hotel ashobora kubamo tuvuge niba wenda uje mu Rwanda ushobora gukoresha website yacu ugahita ama hotel ukeneye ushobora kubamo ubwo nabyo ni ibindi bintu dukora byose biri kuri website yacu bivuze ngo mwafashe ya mbere mu bijyanye n'ikoranabuhanga niko bimeze ikoranabuhanga ni ibintu byacu muri Africa Tours Guide ikoranabuhanga ni rya mbere ngo niba uje ukabukinga kubijyanye na tour ntago biragusaba kuva kuri website yacu ngo ujye ahandi ujye gushaka ama hotel oya byose biba biraho ngo ahura bihashakira yego iyo nk'umukerarugendo wumvishe wenda hari akantu katagenze neza ukora ute kugira ngo isura y'u Rwanda ikomeze ibe nziza mu mutwe bo nuvanga icya mbere nka African Tours Guide iyo umukerarugendo akenshi hagahita bikubwira ako kanya akenshi akwandikira nka review ugasanga arakubwiye ati wenda ibi ni ibi ni ibi usibye ko wenda nko muri tours tumaze gukora abantu bose bagenda bashima service Africa Tours Guide igenda itanga kuko icyambere iyo ugitangira kuvuga ngo ngiye gukora company runaka icyambere umanza wamenya ngo abakiriya baba bakeneye iki icyambere dushobora kuba turi bashyashya ariko company ari nshyashya ariko abakozi bo ntago turi bashya n'abantu dufite experience tumaze igihe abagid n'abantu bafite experience cyane haruza avuga ngo ndashaka ngo ahantu turajya aha naha ntihabure aho hantu rero iyo ahakubwiye tuju ubugomba kugira ute kuhamugeza kuko usanga naho n'ahantu babishimira tuvuge nk'uyu muntu wenda aje akavuga ati ndashaka kumenya amateka yo kubohora igihugu ya ubunwa ngo nka Africa Tours Guide ubuzi ngo ndamujyana he ese mwari mwatangira wenda gucuruza gucuruza wenda nkano indaki zaho wenda president yabaye gucuruza se wenda nko ku murindi sibyo ibyo mwari mwatangira kubijyamo cyane ntago ari cyane ariko hari towa imwe twigeze gukora umuntu yaraje avuga ati ngiye ndashaka kugera ku ndake president yabagamo urumva icyo gihe bita tujya yako kanya hanyuma wenda turimo no kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu nagira ngo ubanze utubwire
agashya noneho cyangwa se niki murimo guteganyiriza abanyarwanda nka African Tours Guide? Bo Africa Tours Guide tubafitiye udushya twinshi. Ukuvuga ngo icya mbere gukorana natwe ntago ari ibintu bigoranye, ni ibintu byoroshye. Ari ukuva mu buryo ukora ama reservation kugera igikorwa gishoje, ukora reservation ukagera ugeze mu gihugu ugakora tour yawe paka isojwe onge ugasubira kuri airport. So ni ibintu byoroshye kuri twebwe, ntago ari ibintu bigoranye cyane. Nta n'ikigoranye kirimo, kandi cya mbere ntago duhenda. Tuba turarikira abantu bose kutugana. Bo ikindi kintu dukora, tugira ubwo buryo bwo gusura amaparike, tukagira ubwo buryo bwo gukora ama booking y'amahoteli. Ariko nanone ku muntu ushaka amatike y'indege nawe araza akatugana tukamufasha. Abakeneye amaviza bose baraza bakatugana tukabafasha. Ibyo ni ibintu byose biba muri Africa Tours Guide, kuko ni ikintu kigari ntago ari ikintu kimwe gusa. Ego. Abakurikiye BTN urabasaba iki muri rusange nka African Tour Guide? Bo nka Africa Tours Guide ikintu mbasaba cyane ni ukutugirira icyizere mukatugana tukabahereza serivisi nziza. Ari njye ubwanjye wamvugisha, ari nabo dukorana nabo wabavugisha, gusa tugira abagide bameze neza bafite experience. Ikintu cyose keneye bagira indimi zose turazikoresha, navuga igifaransa, icyongereza, igiswahili. Izo ndimi zose turazikoresha kandi neza. Abantu mutugire icyizere, mutugane tubahereze serivisi nziza. Ego. Hanyuma kutugeraho nuko nawe mbivuga ni ugukoresha africatoursguide.rw, iyo ni website yacu, ariyo unyuraho ukora booking ya tour, cyangwa se ukayinyuraho n'ubundi ukora booking y'amahoteli. Nabwo ni ibindi bintu tugenda dukora. Aho hose iyo uhageze uhakura ari ubwo buryo bw'amaviza n'uburyo bwo kubona amatike y'indege. Iyo ugeze kuri website yacu ibyo byose urabihasanga. Hanyuma nimero dukoresha nanone ni 0789 7 0 7 8 8 2. So iyo nimero iyo uyihamagaye cyangwa se kuri WhatsApp icyo gihe tuba duhari. Ni njye kenshi iyo nimero uyifite mba ndi kuyikoresha. Hanyuma by'umwihariko mu Rwanda turacyari mu nsinzi y'abanyarwanda. Ntago nasoza ikiganiro cyanjye ntakubajije uko wabonye amatora y'u Rwanda ndetse n'uko n'ibyayavuyemo uko wabyishimiye. Bo ibijyanye n'amatora, amatora nk'ibisanzwe mu Rwanda, amatora bayoroganije neza. Ibintu byose bigenda neza. Bo hanyuma ku bijyanye n'insinzi, navuga ko His Excellence ibyo amaze kutugezaho ni ibintu byinshi binivugira. Sinavuga ko aba ari na ngombwa ko yanakwiyamamaza burya kuko yurebye iwe ibikorwa byiwe biramwamamaza. Niyo yakwicarira hariya gusa ibikorwa aba yatugejejeho ibyo rwose birahagije kuba twakongera kumutora. Ukabona rero ko intsinzi yiwe n'ubundi nta n'ubundi ni ngombwa kuba ari we, kuko niwe abanyarwanda dukeneye agomba kutugeza kuri byinshi byiza. Na nuko tuvuga ngo turi gukora kampani za tourism, niwe aduha umutekano, aduha ibikenerwa byose. Ari ugufungura kampani ntabwo ari ibintu bigoranye. Ikintu cyose gikenewe niwe tugikesha. Yego. So reka nkushimire rero kubwo ikiganiro cyiza tugiranye, kandi nkushimira no kuba wemeye kwakira ubutumire bwacu kuri BTN ndetse no kuri JTV. Ego, JP urakoze cyane. Murakoze cyane abakunzi ba BTN, abakunzi ba JTV. Murakoze cyane. Mutugane tubahereze serivisi, tubatembereze u Rwanda no hanze yarwo. Urakataje mu bijyanye n'abanyarwanda kuba kubagaragariza igihugu muri rusange cyane rwose. Reka nkushimire cyane rero kuba ikiganiro cyiza tugiranye. Murakoze cyane Jay. Murakoze cyane. Yashutse bakunzi ba BTN TV, reka tubabwire ko ni nyuma yo kuganira na Bona akaba afite kampani y'ubukerarugendo muri rusange. Ikiganiro cyacu akaba ari The Travel Time. Turi muri Elite Cafe. Elite Cafe
akaba ari company nyarwanda ikora ibijyanye na promotion n'ibijyanye no gukora kawa mu Rwanda, ikaba herere hano ku Gisment na abafatanyabikorwa ba The Travel Time by'umwihariko. Nshimira cyane Erit Cafe iba yaduhaye uno mwanya kugira ngo tubashe gukorera ikiganiro aha ngaha, ndetse mbabwira ngo muyigane muri benshi mu rwego rwo guteza imbere kawa y'u Rwanda. Bye bye, ciao ciao, Imana ikomeze kuba isa n'irwe. Nshimira cyane Loxi kuri kamera. Umubare wacu ni 9, igisobanuro cy'umwataka, ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe, yawe anniversaire, bridal shower, inama n'ibindi, nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze. Muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose, ibikombe, amakaramu, gukora ibitabo, kwandika ku ngofero, umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara. Ngwino wihugure gukora live streaming, fotografi, gutunganya filme, ndetse na social media management. Wadusanga muri santre y'abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 8 91. 9 Image Studios, your image will stamp your heart.